mu nama y'ubushize abasore banshinjije yuko ngo ngira amagambo ngo ibyavugiwe mu nama ngo nza nkabivuga ndagira ngo nongere mbivuge mwo gahamba ndagira ngo mbabwire mwa bakobwa mwe ndetse n'abadamu mujya muteretwa n'abahungu w'inzererezi baburi aho ngaho bukaza buvuga ngo njyewe ngo ntandukanye n'abo bahungu bose ngo njye ubona hanze aha ngaha wa mukobwa cyangwa se wa mudamu menya ko ntaho dutandukaniye niyo mbwira imira gutereta twese turi bamwe uri nawe umuyobozi wacu toka kuri wakibwa